Nyagasani Yesu Kristo wapfuye ukazuka, dupfukamye imbere yawe tugusaba twisunze Bikira Mariya n'abatagatifu bose, intumwa zawe ntagatifu ku buryo bwihariye, abatagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana, twisunze amasengesho yabo azamuka gusanga akanyura umutima wawe, tugutakambira ngo turebane impuhwe twebwe abakiri mu rugendo hano ku isi. Nyagasani Yesu, uturebane impuhwe twebwe abashaka kurwana urugamba mu izina ryawe, kandi kugira ngo turutsinde mu izina ryawe kubw'ububasha bwawe. Nyagasani Yesu, turakwinginze tugutakambira kugira ngo Roho Mutagatifu, Roho nyir'ububasha, Roho nyir'urumuri atumanukireho, kubw'ububasha bwe dushobore kwamamaza izina ryawe dushize amanga. Nyagasani Yesu, wadusezeranyije kuzamutwoherereza agahindura ubuzima bwacu ukundi, maze tugashobora kuvuga izina ryawe, tugashobora kubohoka ku bituboshye byose, tugashobora kugurumana urukundo, tugashobora kuvuga ko Imana ari Papa. Nyagasani Yesu, uwo Roho namanuke mu izina ryawe kuri buri wese muri twe, maze amwigishe kuvuga, gobotora ururimi rwa buri wese, maze buri wese ashobore kuvuga kuri Nyagasani, agusingiza uko bikwiye, avuga izina ryawe uko bikwiye, kandi ntabwo bafite, kandi yita so Papa. Nyagasani Yesu, Roho wawe Mutagatifu natumanukireho, aduha ukwemera nk'uko yaguhaye intumwa ku munsi wa Pentekositi, maze zikazamurira ijwi icyarimwe zisingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu, maze nyuma y'ibyo bisingiza bakakwamamaza Nyagasani Yesu, bahamya ko wapfuye kandi wazutse uri muzima, kuri umutegetsi n'umukiza. Nyagasani Yesu, uwo Roho Mutagatifu natumanukireho, maze buri wese amutwikire, atwike ibimurimo byose bitari ibyawe. Nyagasani Yesu, uwo Roho Mutagatifu natumanukireho, adukize gushidikanya, twemere kuri muzima, kuri umutegetsi, kuri Nyagasani, ko igihe izina ryawe rivuzwe roho mbi zose zihunga. Nyagasani Yesu, twemere ko igihe cyose izina ryawe rivuzwe abarwayi bakira. Nyagasani Yesu, twemere ko igihe izina ryawe rivuzwe abarivuze, abo rivugiweho ribakingira ikibi cyose, maze bakarangamira izina ryawe ryuje ububasha. Nyagasani Yesu, uwo Roho Mutagatifu natumanukireho, aduhe rwose kwemera ko wowe uri ibyishimo byacu, ko nta kindi, ko nta wundi ushobora kudushimisha usibye wowe. Nyagasani Yesu, buri wese yumve kuri ibyishimo bye, bityo igihe uri kumwe nawe yo kugira agahinda. Nyagasani Yesu, uwo Roho Mutagatifu natumanukireho, aduhe kwemera ko ari wowe bukungu bwacu, ko ari wowe mukiro wacu, maze umuntu wese ufite icyabuze cya hano ku isi yoye kwicwa n'agahinda, ahubwo yumve ko umubereye byose. Nyagasani Yesu Kristo wapfuye ukazuka, Roho wawe Mutagatifu natumanukireho, atuvure rwose gushidikanya, kuko wowe bivuye Tomasi umwiyereka akagukoraho. Uruhe Mutagatifu nadukize gushidikanya. Nyagasani Yesu, yongera ukwemera kw'isi, abantu bose bafite ukwemera gukonje, Uruhe Mutagatifu agushyushye, maze buri wese yaturizwa kuvuga Nyagasani Yesu, wowe mutegetsi n'umukiza, wowe Nyagasani, wowe ushobora byose, wowe mwami w'abami, wowe Imana nzima. Maze igihe buri wese avuze izina ryawe yumve ko nta kintu kigomba kumutera ubwoba icyo ari cyo cyose, nta muntu ugomba kumutera ubwoba uwo ari we wese, kuko ari wowe Nyagasani, ni wowe mutegetsi rukumbi, ni wowe mukiza rukumbi. Abakwamamaza nta ubatera ubwoba, nta kibatera ubwoba. Nyagasani Yesu, Roho Mutagatifu natumanukireho, avure buri wese ubwoba, ho kugira umuntu, ho kugira ikintu cyongera kumutera ubwoba igihe ari muri wowe, icyo cyaba ikiboneshwa amaso cyangwa ikitaboneshwa amaso, maze buri wese muri wowe yumve ko afite umutekano muzima, kandi umutekano w'iteka ryose. Nyagasani Yesu, Roho wawe Mutagatifu, Roho utanga ukwemera natumanukireho, maze twemere kuri muzima. Nyagasani Yesu,
natwe twemere kuba bazima muri wowe, aho gushakira ubuzima hanze yawe, aho gushakira ubuzima mu bazimu, aho gushakira ubuzima mu byazimye, twumve ko ari wowe buzima bwacu. Nyagasani Yezu Kristo, ubwo Roho Mutagatifu natumanukireho, maze rwose twemere ko ari wowe rumuri, ko igihe kandi wowe umuritse tudashobora kugenda mu mwijima, ko igihe utuyoboye tudashobora kuyoba, ko igihe turi kumwe nawe tudashobora kwibeshya inzira, kubera ko urumuri rumurika kurusha urw'izuba, kurusha urw'amanywa, kurusha urw'ibihe byose. Abagukurikiye ntibashobora gutsindwa n'umwijima. Nyagasani Yezu, uko kwemera kuduhe kubw'ububasha bwa Roho wawe Mutagatifu, bw'amasengesho y'umubyeyi Bikira Mariya, kubw'amasengesho y'intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze, maze twemere koko ubuzima bwacu nabwo buhinduke urumuri rumurikira abandi. Ukwemera kwacu kubyutse ukwemera kw'abandi, igihe abandi bazabona ko tukwemera koko atari ibyo kubeshya. Nyagasani Yezu, Roho wawe natumanukireho, aduhe urukundo, maze uwo muriro w'urukundo tumanukireho wuzure umutima wacu. Nyagasani Yezu, tugukunde koko atari ibyo kubeshya, tugukunde urukundo rwa mbere, tugukunde Nyagasani Yezu, urukundo nyarwo. Buri wese muri twe bitari iby'amagambo, aho yiteguye kuba yamena amaraso ye aho kugira ngo atandukane nawe, kubera ko ari wowe rukundo ruzima, ukwiriye gukundwa kuruta byose na bose. Wowe wadukunze kugera ku ndunduro, nk'uko mu Ivanjiri Mutagatifu Yohana byandika avuga ati, uko yagakunze abe bari munsi abakunda byimazeyo. Nyagasani Yezu, duhingabire yo kugukunda. Uruhu wawe w'urukundo natumanukireho, atwuzure maze tugukunde nyabyo. Umutima wacu gukunde, maze izina ryawe nitwumva rivugwa twuzura akanyamuneza, twishimire ko abandi bagukunda, twishimire kugukundisha abandi. Nyagasani Yezu, umuriro wawe w'urukundo ku bwa Roho Mutagatifu natumanukireho, adusendere, atwika muri twe icyitwa urwango cyose, dukunda abantu bose, ndetse n'abiteguye kudutwika batugirira nabi, cyangwa se n'abadutwikiye, cyangwa se n'abatwitse ibyacu, cyangwa n'abatwitse abacu, cyangwa n'abisha abacu. Uwo muriro w'urukundo rwawe wuzura umutima wacu, ku buryo nta kintu cy'urwango kitubamo na mba. Nyagasani Yezu, Uruhu wawe natumanukireho, amanukire ku muntu wese aho ariho hose, maze icyitwa urwango gitsindwe na Roho wawe w'urukundo. Nyagasani Yezu, uwawe urukundo natumanukireho, atwuzure, maze tumenye gukunda by'ukuri, aho kwikunda, aho kugira ubwikunde, aho kuyoborwa n'amarari twibwira ko turimo dukunda, naho buri wese yishaka mu wundi, ahubwo dukunda urukundo nk'urwo dukunda, rushaka kurokora undi, rushaka kurokorokana n'undi, aho gushaka kokamwa n'urupfu hamwe n'undi umuntu akurikiye inyungu ze. Nyagasani Yezu, urukundo rwawe, Roho w'urukundo rwawe nasendere buri wese, asenye muri we icyitwa ubusambanyi cyose. Ubwo bwikunde butuma umuntu ashaka gusenya roho y'undi, ashaka ibyishimo by'akanya gato, akurikira nyirari ry'umubiri we. Nyagasani Yezu, Roho wawe Mutagatifu namanuka, asenya ubusambanyi ku isi yose mu izina ryawe. Nyagasani Yezu, maze buri wese yuzura urukundo nyarwo ruharanira kurokora roho y'undi aho gushaka kuyiroha. Nyagasani Yezu, Roho wawe n'urukundo natumanukireho, aduha ubudahemuka koko, abuha abashakanye, abuha abihaye Imana. Natumanukireho, aduhe kwihanganira byose na bose n'igihe cyose. Roho wawe w'urukundo natumanukireho, aduhe kwitanga uko tugomba kwitanga kose, kugira ngo roho z'abantu zirokoke, nta gitangira, nta kidutanze imbere. Nyagasani Yezu, Roho wawe Mutagatifu w'urukundo natumanukireho, aduhindure, maze atwuzuze kubabarira, dushobore kubabarira abaduhemukiye no kumenya gusaba imbabazi mu izina ryawe tubikuye ku mutima. Nyagasani Yezu, Roho wawe w'urukundo nasendera abantu bose, nasendera isi yose kubw'amasengesho Bikira Mariya n'intumwa zawe ntagatifu, maze cyitwa intambara cyose, cyitwa inzangano cyose kiri mu mitima y'abantu gisenyuke.
urukundo rwawe rutsinde nyagasani Yezu, kuko uri intsinzi yacu, kuko uri ubuzima bwacu, kuko uri ubugingo bwacu nyagasani Yezu. Kubw'amasengesho ya Bikira Mariya, Roho wawe mutagatifu natumanukireho nko ku munsi wa Pentekositi, ahindura ubuzima bwacu mw'ituro rihora rikunogeye, ahindura ubuzima bwacu nk'igisingizo kizima cya Data uhoraho nyagasani Yezu. Yezu Kristo wapfuye ukazuka, Yezu Kristo dukunda, Yezu Kristo muzima. Roho wawe natumanukireho maze asendere mu buzima bwa buri wese, amusendereza ingabire zose buri wese akeneye kugira ngo arusheho kwitagatifuza, arusheho no gutagatifuza abandi bose ahura nabo mu izina ryawe nyagasani Yezu, nyagasani Yezu. Roho wawe w'ukwizera natumanukireho adukize kwiheba, Roho wawe w'imbaraga, Roho wawe w'ubwenge, Roho wawe w'ubumenyi, Roho wawe w'ubushishozi, Roho wawe w'ubwigenge, Roho wawe w'ibyishimo, Roho wawe w'amahoro, Roho wawe w'ibyiza byose natumanukireho adusendere nyagasani Yezu, ahindura ubuzima bwacu ukundi, maze dushobore kuba abahamya nyabo b'izina ryawe wapfuye ukazuka, wowe dupfiriye ukazukira kudukiza nyagasani Yezu. Kubw'amasengesho ya Bikira Mariya, Roho wawe mutagatifu natumanukireho, Roho w'umuhoza aduhoza agahinda nyagasani Yezu. Buri wese ufite agahinda uwo Roho namumanukireho aho ari hose ku isi, maze ashobore kumva urukundo rwawe rumukora ku mutima rukamuhumuriza nyagasani Yezu. Ubuzima bwe rukabuhindura ukundi, rukamwuzuza ibyishimo bidasanzwe nyagasani Yezu. Roho wawe mutagatifu, Roho w'umuhoza namanukire kuburi bariya bose bafite agahinda kanyuranye, gatoya cyangwa se kanini, maze abahumurize, abahoze. Ni Roho w'umuhoza, maze bakomere, bakurangamira aho kurangazwa n'ibibatera agahinda. Ubahindukira ibyishimo nyagasani Yezu, kandi ibyishimo bidashira nyagasani Yezu. Vura ibikomere by'agahinda mu mitima ya benshi, maze uhashyire ibyishimo byawe kubw'ububasha bwa Roho mutagatifu nyagasani Yezu. Roho wawe mutagatifu natumanukireho, maze adukize ibikomere by'uburakari n'imijinya n'ibindi byose bisa nabyo, ahashyira amahoro, ahashyire kwihanganirana no kubabarirana nyagasani Yezu. Roho wawe w'ukuri natumanukireho, adutuze mu kuri, aduhe kubaho mu kuri, aturinde kubaho tubeshya ko turi abakirisitu tutari bo, ahubwo tubeho koko nyagasani Yezu. Roho wawe mutagatifu ni ukuri natumanukireho, adutoze kuvuga ukuri igihe cyose, kandi uko kuri ni wowe ubwawe nyagasani Yezu. Nyagasani Yezu, Yezu mwiza wapfuye ukazuka, Yezu ibyishimo byacu, Roho mutagatifu wawe natumanukireho, maze dukize ibikomere byose bijyanye n'ubwoba. Abantu bose batewe ubwoba bashaka kwicwa, abantu bose batewe ubwoba bashaka kugirirwa nabi, baba barikiri mu nda ya nyina cyangwa se baravutse nyagasani Yezu. Roho wawe w'ubutwari, Roho wawe wo guhumuriza namanukire kuri buri wese, amuvure mu izina ryawe nyagasani Yezu, maze buri wese arangamira ikuzo ryawe, yumve ko igihe cyose uri kumwe nawe, haba ninjoro haba ku manywa, haba ahantu hafungiranye, haba ahantu hagaye cyangwa hagari nyagasani Yezu. Buri wese yumve ko uhari, ko uri kumwe nawe, maze aho kugira ikimutera ubwoba, aho kugira imutera ubwoba rwaba urupfu cyangwa ubuzima, aho kugira ikimutera ubwoba, maze buri wese ahumurizwe nawe, buri wese wari umufashe ikiganza kubw'ububasha bwa Roho mutagatifu, buri wese umuha imbaraga, buri wese umuhe kwishimira ko muri kumwe igihe cyose nuko byagenda kose nyagasani Yezu. Uri umukiza nyagasani Yezu, uri umutegetsi, nta kikunanira nyagasani Yezu. Roho wawe mutagatifu natumanukireho twese,
atuvura ibyo turwaye byose, kuri roho no ku mubiri byose urabishoboye nyagasani Yezu. Uri umukiza kandi uri umutegetsi, wowe wazuye n'abapfuye, niyihe ndwara yakunanira gukiza nyagasani Yezu? Rambura ibiganza byawe ukiza abarwayi uko ubyishakira, waba ukoresheje abaganga cyangwa ukoresheje ibiganza byawe bwite cyangwa ijambo ryawe rimwe gusa nyagasani Yezu. Kora ibitangaza muri iyi si uko ubishaka, kugira ngo buri wese abone ko uri umutegetsi kandi uri nyagasani Yezu. Buri wese abone ko uri umukiza kandi abyemere nyagasani Yezu. Hindura isura y'isi ukoresheje ububasha bwawe roho mutagatifu. Vugurura isi ukoresheje ububasha bwawe roho mutagatifu nyagasani Yezu, maze buri wese abe umwana wa data uhoraho, buri wese abe umuvandimwe wawe. Twese dusingize Data na Mwana na Roho Mutagatifu tubikuye ku mutima, kandi mu bihe byose nuko byagenda kose nyagasani Yezu. Roho Mutagatifu natumanukireho, maze muri iyi si havuka abahanuzi, havuka abasaseredoti, havuka abihaye Imana, havuka abamaritiri, havuka abakwiyegurira by'ukuri, maze sinyeganyezwe n'urukundo rwawe, yinjira mu bw'ibyishimo byawe kandi igira amahoro yawe nyagasani Yezu. Wikwemera ko umwijima utsinda ku isi, urumuri rwawe nirutsinde. Roho wawe Mutagatifu namanuka murikire buri wese, ho kugira umuntu n'umwe urohama mu mwijima nyagasani Yezu. Murikira buri wese, buri roho yose uyishakashaka uyirokore, uyimurikire, uyigarurire mu nzira y'ubutagatifu nyagasani Yezu. Singirizwa kutwumva, singirizwa Roho wawe Mutagatifu urimo kuduha, singirizwa ububasha bwawe kuko amasengesho ya Bikira Mariya, singizwa n'ijwi rya Bikira Mariya, singizwa n'ijwi rya Yosefu Mutagatifu, singizwa n'ijwi ry'intumwa ntagatifu, singizwa n'amajwi y'abamarayika batagatifu, singizwa n'amajwi y'abari ku isi hose n'ibiremwa byose. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka, singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka, singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka.